Nitwa Nyirangirimana Claudetta, nkaba ntuye mu mudugudu wa Kamatongo, Kagari ka Budakiranya, Umurenge n'Ikinzuzi. Twebwe twaryamye bigeze saa kumi, ngiye kumva numva baraje barahamagaye kubera ko wari umunsi w'isengesho, ngira ngo ni abantu b'isengesho baje gusenga. Ndagenda ndakingura, maze gukingura ubwo ngubwo mu gihe nkimara gukingura ngiye kubona mbona hinjiye umupolisi ahita ambaza ngo kuki nkingura ninjoro. Njye nari ngize ngo ni abantu baza gusengera hano. Nuko ubwo ngubwo rero mpita nsubira inyuma baza bankurikiye, bambaza ngo umugabo wanjye ari hehe, bamusanga ku buriri bahita bamwambika amapingu. Nkababaze se mu mujyani iki ngo nayambare n'igitutu cyinshi. Ubwo yahise abyuka n'ubundi arambara ipantaro we nitwe twayimwambitse, bari bamwambitse amapingu. Tubabajije ngo mu mujyani iki, banga kubitubwira ntacyo. Nicyo cyeka cyabo cyatumye none wa mutwara bwo aho bamujyanye umenye ko urungu baherereye. Ntago twahe twahamenya babajyanye muri iki gitondo. Banyita Tabu Trifine, ya mu karere ka Rulindo, umurenge wa Kinzuzi, kagari ka Kamatongo, muri Budakiranya. Iri joro saa 8:40 nagiye kumva numva abantu bakomanze mu rugo. Bamaje gukomanga mu rugo njye nabashije gukinga, ariko njyewe nabwirwaga amakuru n'abana bari bari mu rugo ko njyewe ntabwo nkirara mu rugo kuko si ubwa mbere. Buri munsi inzego zazaga z'abapolisi n'abasirikare bakankomangira bikangomba ko njyewe nigira i Kigali. Njyewe bijya gutangira n'ibintu bimaze igihe, ntabwo ari iby'uyu munsi. Kuva kampani Rutongo mine yagera aha ngaha bagumye kumpiga cyane. Umugabo wanjye ageze aho ngo kubera ikibazo cy'umutima arwara, afite na kampani akorana nayo i Kigali, we yahise ahunga arigendera. Amaje kugera aho ndavuga njyewe mfite abana batanu, ni hano mfite ubushobozi, ntago nahunga kuri gakondo yanjye. Ndahinga nkeza, neza ibirayi, neza ibigori, ibintu byose. Ukuntu amasaha y'ijoro byagenze, njye ntago nabashije kurara mu rugo kubera ko nyine bigeze nimugoroba njye nimanukira kubera ikibazo cya diyabete ngira n'umuvuduko, njye ndari i Kigali. Nagikumva numva saa 8:30 z'ijoro, umwana uba mu rugo, abakozi bahari barampamagaye bati polisi yaduteye n'abapolisi. Hari hari abana banjye baje mu biruhuko, bose bari bagihari. Noneho birangije njye mbwira umukozi ntibakingurire, bajye mu nzu barebe ibyo bashakamo. Bafashe umukozi wanjye baramukinguza, arabakingurira, bababwira ko ntahari, banga kubyemera. Bafata umwana wanjye mukuru wari uhari, bati tubwire aho nyoko yagiye, ati ntawe uhari. Bafata abana banjye b'abahungu bato bari bahirira inka n'abahirira ingurube, bo banakubiswe bihagije. Barampamagara kuri telefone bababaza ngo ahantu ndi, umwe bavuga ngo ni umupari. Umwana umwe atinya ntabwo ndi umupari ndiga, undi bamukubita bavuga ngo nawe ni umupari. Umwana arababwira ati njyewe bakubitwaga n'inzego z'umutekano, hari abapolisi na komanda yari arimo, kuko abana bamubwiraga bati twebwe barimo kudukubita batuziza yuko ngo tuvuge ahantu uri. Ubwo inzu nari nasize nkinze, kuko hari stoke mfite nari nasize nyifunze, naho ndara nari nasize mpafunze. Ubwo bagumya guhata abakobwa banjye, kuko harimo n'umukobwa wanjye mukuru, harimo n'umukozi ushinzwe, ubwo niwe management w'iwanjye mu rugo. Niwe babashije kubaza ibibazo cyane bihagije, baragera ngo bakubitagura inzugi bavuga ngo mpaka bambonye bakanjyana. Rero si ubwa mbere ngo buri munsi, kuko njye bushize njya kuhava nabwo nabacitse bansanze mu nzu, ndavuga na kugira ngo bizahore gutya, njye ndagenda. Nahegeye inzego z'umutekano nzibabwiye bati ni kampani, biba byaturutse hejuru ntabwo ari twebwe. Ndavuga ni tuti niba turi abaturage dutuye, abantu bakaza ninjoro, umuntu akagukomanza saa 8 ntabwo apfa guhita ukingura utaramenya uko ibintu bimeze. Icyo gihe kone nanze gukingura inzugi barazikubitagura, bahamagara umuyobozi w'umudugudu araza nawe mpamagaye ndamubwira nti simpare. Ubwo byose rero ntabwo byigeze bicika, birakomeje. Aha njyewe mu by'ukuri impamvu nye ntahava, mpafite ibikorwa leta izi, ndacuruza bihagije, ndanorora nkanahinga, ibi byose n'ibikorwa bya leta. Ariko ikibazo mfite, nta mutekano mfite aho ntuye. Niba ari kampani duhanganye Rutongo mine, narabagezaho naho mbabwira barambujije kubaka mu murima wanjye, ntabwo ino njye nibangurire nimuke nigendere. Icyo gikorwa ntibagikoze wenda ngo baze banyimure ngende. Niba duturanye na kampani rero, twe turumva mwadushakira ubufasha bw'uko ndatwe baza bakatwimura tukava iruhande rwabo. Bafite abazamu, bafite imbunda, barahembwa mu kwezi. Uko navuga ngo amabuye ngo aribwa, twe nicyo kibazo dufite kandi ntabwo tujya tuyabona. Twe ducuruza n'abakozi babo baba bahembye, bakaza bakanywa bakarya, iyo niyo mikorere yacu.
Ntago tuzana bamwe bavuga ngo babajyana itare abandi bakabafunga ni ikibazo. Nge nasabye byibuze nti niba mwandenganwa niba nikosa nge ndegwa bakampamagaza kuri sibigeze bampamagaza kuri libu ngo nere kwitaba. Ntanze ngo bampamagajeho ngo nange kwitaba. Ngemenye ikintu nzira. Kuko ntacyo nzi ariko ko nge nta mutekano mfite. Nk'ubu ni ukuvuga ngo nk'ubamaje kubimbwira nge nagiye muri koma ko mfite ikibazo cy'uburwayi. Ese ni ndi mu nzu ubwo umuntu akakukomangira gucyo kagwa muri koma umuntu azanya no kuborera mu nzu umuntu ataramenye uko bimeze. Amaherezo y'iki kibazo rero twebwe ni muri ukutuvuganira twebwe bakatubaza ikintu turimo gupfa na company iturazaho inzego z'umutekano. Ese niba twe twadikanyije nabo twe turumva mwatubariza mukatugira hejo twa dushadashoboye kugera tukamenya nkuba abana baje barabapakira barabajyana. Abagabo babagore babajyanye nta wize umugabo bajyanye saa 8 ngo yagiye. Ntituza hano baherereye. Ubu ni ikibazo turi mu rungabangabo ni ikibazo. Boroswe boratumba amaherezo y'ibi bintu rero ko mwatuvuganira bakaza twe bakaduhuza n'izo kampani bakametukamenya icyo baturega cyase ribikana dukomvo katwe tukameza ikibazo dufite ariko bakaduha umutekano. Nk'ubu ngiye mfite ikibazo mfite abana batanu bose bari mu rugo. Nk'ubabaje umwana wanjye mutoya mukuru bafashe hari n'udutoya turahari natwo turahari nawe ndamuguha. Harimo n'abatoya bari mu wa kabiri mu wa gatatu. Nk'umwana waje bakamubyutsa saa 8 z'ijoro n'imbunda. Ubu umwana wanjye azasubira ku ishuri azi yuko hari igihe hari umutekano dufite mu rugo. Ese kuri uyu munota umugabo wanjye afite akazi arakorana na company y'amabuye arabirazwa afite ibyangombwa arahembwa miliyoni 2 ku kwezi. Ayo mafaranga nkeka ko twayarya akadutunga tukanaka credit nkakora ibikorwa ariko ibikorwa mbikoze ni ikibazo muri karitsiye ntuyemo ngo ni amabuye ntayo bigeze baba bafite n'urutonde ubwo nyine ukwanga wese aravuga ngo ugura amabuye akanyara akabibwira rutongo mine nicyo kibazo twe dufite nkibaza inti nkumbye ndi bazibaza umwana wanjye ejo kwa mbere bazajya ku ishuri umwana wagiye abone saa 8 z'ijoro badukinguza imbunda ari nayo bafashe bakajya bamutera n'ubwoba ngo natavugaho ndi baramwambika amapingu ubwo ni ikibazo kujya kwiga urumva ko umwana ntago yazapfa kugira ubwenge. Umwana muto ufite imyaka 5-6 atangiye saa 8 bamubaza ngo swari hehe n'imbunda ngo yiga mu wakangahe. Ubwo umwana umva agiye kuzakura ari igihaha aziko n'ubundi ari imbunda. Ni ikibazo twe dufite umuyobozi w'umudugudu twe tumubwira ikibazo dufite akavuga ngo nawe ntabyo azi. Nawe uyu munsi bari bamufashe nka mayibobo noneho nawe bari bamwicaje. Nawe ubwe. Ntago tuvuga nawe ubwe gusobanura bimurebaze we banaje nge bashaka gusenya iwanjye ngo bagiye no kuharasa muzi mudugudu arababwira ati ntago mwemere kwiciye ingufu iyi serire nyiraya dahari atubafite bakatereka tujyana mu nzererezi ntago umugore muzima ngiye mfite miliyoni zange 3 cyangwa enye nacoye leta izinsorera ntago nkwiye kujya mu nzererezi ntago nkwiye kuza gufatwa n'injoro ngo nambikwe amapingu ahubwo tugura badushakiye uburinzi ngo tugire umutekano ahubwo niwe warimo kutwicira umutekano ushenge nigeje kwibariza polisi ndababaza ngi ubwashize biba barambwira ngo ubundi ngo polisi ni ishinzwe umutekano w'umuturage n'ese ko aribo bashinzwe umutekano w'umuturage akaba aribo barimo kutwicira umutekano nabyo ni ikibazo twe dufite kigize ibi bintu byo kuza gufata abantu gutya twe tuberuka mbere ya genocide nibwo abantu bazaga mu nzu z'abantu bagatwara umuntu bagashimuta ubwo urumva ko twebwe inaha ngaha karitsiye yacu nta mutekano dufite twebwe meze nk'aho hari intambara hari yongeye kuba ntitubimenye ubwoba turabufite cyane ahubwo nge ndashaka kwishinganisha kuko nge niyo ngiye no mu modoka nge mfite imodoka yanjye mfite na perime yanjye uniyo muhe n'umupolisi nge nenda kurenga umuhanda kuko mba nzi yuko ndi ku rutonde barimo kunshakisha ngo banjyane mu nzererezi umugore ufite abana 5 ufite umugabo abinzererezi gute nta n'ikintu bamfatanye ngo bakigaragaze ni ukuvuga ngo mpa abantu amafaranga ndacuruze n'umuntu aje kurangura rikeri ndamugarurira ntago rero kuvuga ngo umuntu ngo bamusanganye umunzani nk'ubunge mfite iminzani ibiri ndacuruza ibirayi by'imbuto ndacuruza ibyo nejeje ndacuruza akawunga ndacuruza umuceri umunzani ngo ni ukuguraho amabuye ntibayasanzeho nicyo kibazo dufite ikibazo twe dufite niba dufite icyaha badushyikirije ubutabera n'igihe tubabaza kudufata ninjoro bakatujyana mu nzererezi umuntu bashobora kumufata ninjoro bakanamukubitagura bakamuvunagura nk'ubu abana bange harimo abakubiswe ndabakwenda baze nabo bakubwire umwana wamufasha kubwira ati musanze mu nzara ryamye arakubwira umuhindu y'umupari arakubwira ati ngiye nahirira inka ngo warakubwiye ati ngiyewe ndiga ntabyumve mfite abana 3 ngendera mu rugo nihira amashuri nkagira gute byose ntago babasha kubyumva bo bashyiraga byitimwe nibagaragaza nyirabujari twe rero tubivuze tubabaye turahohoterwa niba rwose babona wenda twebwe tubabangamye batadushaka twe turumva icyifuzo twaba dufite ari uko baza wenda bakatwimura tukajya no gutura ahandi aho
tugende turi inzira zitutagira iyo tujya ejo tugende tugwe ku rutare cyase umuntu agenda atazi niyo ajya mubona intumbi zibaye nyinshi twero dufite ikibazo turi guhohoterwa cyane wenda nta mutekano namba twe dufite ntawe ngewe bigeze mu gitondo mbona hano hose nitwonze juye Emmanuel mbona ingo bazigose abapolisi n'abasirikare tubafata nk'amabandi kubera ko ngewe nk'ubwo bazubye tugasanga umuntu ahagaze ku rukuta rw'inzu yawe ukamutema utitaye ko ari n'umuyobozi wenda cyangwa ntiturabizi niba ari ubuyobozi bwa bwabatumye hari igihe wasohokana intwaro ugasanga nawe wamurambitse ikindi nuko umuntu ari kubaka neza ngo nagasegerete yakwambara neza ngo nagasegerete kandi dufite imirimo ba data badusigiye badusigiye amaka badusigira imirimo badusigira ubworozi bwose ngiye n'amafaranga bakoreza somo kikera zasomerwa rwose ikintu nshambona ngewe nabasaba nk'abayobozi nuko badutabara baciye nyakatsi niba bashaka ko dusenye inzu nziza tukaba nkuko twahozeho kera nibazisenye badusunyuze muri shitingi tubi mu nzu ziri mu gihugu umuturage uri kubaka inzu ati ari guturuka mu ngo nagasegere ati ubuze ubundi batwarwa hehe ntago tuzi iyo bajyana kandi nta n'igihanga babajyana iyo nabo bayobozi benshi ntibaba babizi ndabona tugiye kujya tunyerezwa mu buryo tutazi ahubwo ubuyobozi mututabara nibudatutabara turirwana amaherezo ni ubuyobozi bwonyine bwaturenganura kuko twebwe tutabonye ubuyobozi buturenganura umuntu agiye kujya yirwana ese ubu ngubu none twongere tube nk'icyenda na kane duhunge duhunze igihugu twavukiyemo nta mpungenge mufite zo kuba mugaragaje iby'iki kibazo kuri umutanzi ko ashobora kugiraho ikibazo ni ubundi se gupfa birenze gutotezwa ni ukuhe gupfa birenze kwiyubakira mu bintu byawe wakoze turahinga turorora ugatotezwa ngo nagasegere ati nta kugira ko benshi tutanakazi ubundi se hari ugupfa birenze ndabona n'uwagira aho ahungira yabahunga eh nitwa Mberimana Felicitane ndumuyobozi w'umudugudu wa Kamatongo mbo ibyaje kuza kubaho hagati ya saa munani n'igice zishyira saa cyenda haje kubaho kuza guhamagarwa bambwiraga ko n'ubundi bakeneye kumenya ngo ese uyu muntu amabuye y'agaciro ahaburira tuyahasatse twayahakura biba ngombwa ko hasika polisi oya nayo twahasanze bakaba batwaye abaturage bawuyobora mbo kubera ko ngiye mba mfite gitifu w'akagari nkagira gitifu w'umurenge nkagira dasokoro deneta ari nabo bantu ntanga repote iyo byananiranye nkatanga raporo kwa komanda kandi nkabona ko komanda n'undi twari turi kumwe niyo mpamvu nagize ati nabimenyesheje abongabo ariko komanda warabizi n'uburyo yabajyanye ariko nta mabuye yigeze ahaboneka oya nta mabuye yigeze ahaboneka mbo gufatwa kw'iwanjye ni ugufatirwa telefone iyo mfatiwe telefoni nkanjye bwanjye ndara muri umudugudu bazi yuko ndi umuntu wa leta ukorana nabo umunsi ku munsi ubwo nanjye mpita mbona ko amba telefoni nayifashe hari baba bafite ibyo bankekaho mbo bambaje bambaza maze kubageraho bamwaka ko telefoni yanjye bayifata kugira ngo nagera nti natanga amakuru ubundi nayishyikirije komanda ariko nyuma yo kongera gusubira mu kazi kiwe arayinsubiza bamwe mu baturage bavuga ko yakwibeshya atarakuze uko byagenze ho yanjye komanda turaziranye ibi ngibi bimaze igihe kingana gute muri kano gace b'abaturage batwarwa ngo abataragarurwa bo bangana iki mbo ikibazo abantu bavuye aha ngaha bakajyanwa ntabwo bakatirwa n'inkiko baragenda undi bakajyanwa transit iyo bavuye kujyanwa transit barongera bakagaruka mu buzima busanzwe wese ubona bikwiye ko umuntu yakagombye kujyanwa mu nzererezi ariko buriya hari ibintu bibiri bibaho iyo umuntu ari umunyacyaha hari ibintu bibiri bibaho nanjye natekereza iyo umuntu ari umunyacyaha ashyikirizwa ubutabera iyo umuntu ari umunyamakosa iyo umuntu ari umunyacyaha ashyikirizwa ubutabera akaburana akamenya n'icyaha ashinjwa yakatirwa n'imyaka 25 cyangwa 30 umudamu wakicara abizi nta bindi bindi nako ntabwo bikwiriye kubera ko kampani yashyizeho security ko nzi ko raporo ituruka mu mudugudu bibaye ngombwa ko bambaza raporo yabariye abantu uburyo yanditse ntayivuga ngo iki navuga ko mushinze iki navuga ko yafungiwe iki navuga ko byibuze njye namushinze iki ubwo babajyanye burareka twebwe nk'abaturage bacu iyo babonye umuntu yambaye ipingu akurira pandagare bahita babona ko ibintu bicitse icyagomba gukorwa ni iki ngiki ni uko bariya abantu
bajanywe muri bafashwe bagashikizwa police bagaruka bakagaruka mu mudugudu namba ari cyo barega bakazaba konveka konvekasiyo nkuko bazinyuzaho nkazishikiriza abandi nkazibashikiriza ahubwo umuntu namba ari umudamu uno mugabo yatoroka nange bakajya bambaza batise ku umuntu twamukonvete tukamubura tubigenze dute naho gufata kuza gutya bagatwara abantu nge ndumva nta wundi murongo nabiha wo gutwara abantu babandi nk'uyu mudamu urareba uramureba uwo mudamu uriya mudamu uyu nguyu umugabo we n'umugore nawe usanzwe bizi ko ari inyangamugayo none ze mu buzima busanzwe ubu n'abantu bagaragara nk'abahinzi uyu munsi barimo guhinga cye bambyukije masaha 8 saa 8 n'igice ubwo ndagenda ndakingura nyamara gukingura ati wakigogiwe igihe twakomangiye waruri hehe ndavuga nange njyewe ndyama nago ndyama hafi ya runo rugi mbumvishe n'ubundi bitinze ntago nzi amazina yari umupolisi amazina ntago nyazi barambwiye ati witwa nde mbabwira amazina yanjye ati ushinzwe iki hano ndavuga nti ni umukozi ati ukora iki ntabwira nti njyewe menya abana bo mu mabuja wanjye na bose wanjye ati se bose waha wo muri runo rugo yitwa nde mbabwira amazina ye bambaza n'aya mabuja nayo ndayavuga ati mabuja ari hehe ntabwira nti simbizi sinzi aho ari kuko sinari kuvuga aho ari ntazi icyo bamushakira ati ijya imbere bo baratangiye bahereyeho abana baryamye barababyutsa barabicaza ati mama wanyu ariye abana bati ntago tuzaho mama yaraye bajya handi ubwo hari haryamye undi mukobwa we w'imfura ati mama wawe ari hehe ati ntaho hari yaraye Kigali kuko nibari gupfa guhita bavuga batazi ikintu babashakira noneho bamajije kumubura rero bagiye ku cyumba cye aharyama ati ingufuri tukayica umuyobozi w'umudugudu rwe yahise ababwira ati kwica ingufuri y'umuntu ntago byemewe ati mwebwe nimba mumukeka kare wari mukaba mumushaka ubwo ni muhicare mpaka kugeza igihe ari bukingurire ati turagura ingufuri dusigeho umuyobozi w'umudugudu ati ibyo ntibyemewe ntago turabakundira ubwo nibwo bagiye bajya hepfo inzugi zose barahonda bakajya bakubitagura barambwira ngo ndi igicucu ngo ndi ikigo ngo ndamuhishiriye ngo ndi igikecuru ngo kibashya ngo kitizere Imana ngo wagikecuru kitizere Imana ngo uri guhisha nguhisha kingi umuhishe mi gusa bari bafite imbunda barangije babyutsa abana bahirire nk'ababiri babubikisha inda babakubita ikibaho cyari kiri mu mbuga barabakubita ariko barangije babashora ngo barabajyanye babageje hano mu muhanda babicaza hasi babaza umukuru w'umuzamu wahangaha ngaba bana ntago ari abapari aravuga ati ntago ari abapari baba barabarekuje barongera abansubiza mu nzu bati fungura hano hantu napfunguzo mfite ati kuri kumeshya ngo napfunguzo ufite kandi umuntu tumure turi kumwumva ko arimo ari kuvugiramo buriri dirishya kubera ko irido ryari rikuyeho bamurebaho baramubura babona uburiri ngo ahubwo hariho ibifaranga nk'ubwo nibwo bahise bagenda batwara nyirabo batwaye bahita bagenda.